Je vous demande les permissions d'aller à la toilette. Ntabwo ngo niyo yaba ari amaganga y'inka, ntayo naguha, soko n'utahe. Ako mana, unjijije ubusa. Kado, kado, kado. Karibu, karibu. Ah. Aya ni aya mahumbezi bahumbereyemo mana. Anjye mana. Kubera komera. Komera cyane. Makuru, amakuru. Makuru ni meza. Nari ibyicaro mwatse. Ah, oya, byo birahasanzwe. Kuko ndabona biteguye. Ibintu byari sawa. Urebye byari sawa, bya mahoro. Do. Cyane nibwo mbona ikavamo mani. Ibintu nibwo nkikavamo. Mpinga kugeza zino saha. Uzi izuba riri hano hepfo? Eh. Ah, nje gukubita imbwa igahita Ah, iza. Ariko nyine abantu bambwiye ngo none ibigori birimo biruma pe. Yana birimo biruma, umusazi wa mbere wa karindwi zuba. Ako mana. Ifite udutebe twiza. Ah, utu naduhashye ejo bundi. Ye? Eh, Ubu nk'iyi mba ihagaze angahe? Iyi ngiyi. Cyane nziza. Oya, nyine byo uretse kuko nta nako. Ejo bundi mana ndenda kuzana icyana, ahubwo ndagira ngo umbwire utu tuntu nta kindi kintu nyinjija. Eh, ubu utirashobora cyane. Nakuta icyana do. Kora. Fresh. Eh. Do urumva. Uriya rero ushaka kuba umugabo. Dore bene Oya, oya, oya. Ukambwira uko tugura. Ubundi iyo ushaka kuba umugabo ukoresha utuntu nk'utu ngutu. Ebana noneho kugashyira hano ariko. Ugashyira no kwa kundi Ariko nyine. rwose turasa. Eh, oya, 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 rwose turasa. Rwose turasa. Eh, turasa. Aho Rwose se ni bana. Bana mvuye mu murima icyaka urumva. Uti cyane. Umva ni amazi ari hano. Icyo ukora ariko simbizi neza. Ndumva tukingeza kabisa ndumva. Gusa nyine ntabwo mbizi, ariko umva hano niyo haba hari amazi haba hari umureko. Shamani ndumva yenda kuncamo karindwi kabisa. Nshakira amazi umva mvuye mu murima ndavuga ngo reka nyuraho. Ariko nta n'umwe nari kukubuza kukubaza. Uko tuno tuntu rwose. Oya, tu Nadukunze utu dutebe. Utu ngutu two rero. Shamani nzanira amazi. Amazi. Umva ndumva icyaka. Amazi atunda amasaka. Niko. Ahubwo si amasaka mani. Umva muri iki gihe amasaka areze. Nta nubwo wakwirirwa ahubwo nanjye nari nibagiwe ndi kugusaba amazi. Amasaka areze ndabizi nawe ntabwo ujya uburana n'ikintu cy'ikimwanya cy'igisheramani. Ewe, ibyo byararangiye ibya kera. Urabizi ko ari hose mu karere twabaga twarateye amasaka ruguru hose hano mu Gacyamo hose ari amasaka. Ubu ariko ntabwo uheruka mwana. Reka nta kantu mperuka ubu ngubu bwose nayimenye mu muhogo wa urumiro mu gatanya. N'amazi. Wagenda mu isoko. Mani wenda icyo kunywa kirumvikana birumvikana. Oya, nta. Igihe umuntu aba atiteguye ariko ugenda basi amazi yo kunywa urumva numva yenda kuboneka kabisa. Oya, ni umureko. Sha nawe ndabugotomera. Cyangwa usanga n'ikiziba cyawe. Ariko niba ushobora gusanga nyine cya kiziba cya handi muri ya damu y'epfo hariya ajyaga cyose. Shabana napfa kurigotomera. Oya, ntacyo, ntacyo. Ndumva ndi kwaka ndi Oya, ntacyo, reka nkurebere. Kado, dore uriya kadogo wanjye. Ako usigaye ufite ameza neza. Oya, uriya kadogo wanjye. Urumva ubu ntabwo uzi ibyo yagiye aho uri banagomba. Ni bwa mukimbiza asange banyu. Oya kadogo se ko nabonye ni umwana mwiza Oya, mwana. humura, humura, humura. Eh. Uh-oh. Naho ibintu biba ari sawa. Udutebe twiza ariko nabonye hano. Shyize. Ah, naho se ubundi kugira ngo hano aha ngaha rero mbatse nkaho ndi njyenyine. Shahani si usigaye uri wenyine. Cya rwose biriya byose nabyo. Mbega amazi Eh, we. Niko. Ah we. Uba ahantu heza. Udutebe twiza. Utumeza. Amazi nayo. Ko numva yanambiriye. Aya mazi yambiriye. Amazi. Amazi. Oya, nibyo. Sha, ndumva mfite icyaka, ariko amazi, sha, amazi. Uta amazi yakubiriye. Sha, aya mazi koko, amazi yambihiye. Nta soni, wabaza urengeze gukubiriye. Urumva se utangiye kumbwira nabi? Aka kanya gusize hano nta n'iminota 5 iciyemo. Umuntu ubaye iki? Agashira akanyura kamwe. Mbese ngiye nirebera ngo dutebe ko tumeze neza, ndeba neza, mbese ubusharenge nari nzi ko buhari, man. Aka kanya gusize hano. Se man, njye nirebera ngo dutebe, ndeba n'igiciro, dore cyaka kameza. Oya. Ndeba Ahangaha ni igiciro, ahangaha ku meza hano hari igiciro. Njye nari ndimo ndareba igiciro cy'utu dutebe hano, ndeba n'umweru ko Ako se murebe. ari umweru. Ese ubu njye narose ko hano haheze harimo agacuma? Amaso yawe aba mu ntoki. Urebesha intoki cyangwa urebesha amaso? Iyo urebesha amaso ntabwo wari kubona ibi Oya, ushaka kureba. Ako mugi utabifata nabi. Oya, wibwira ikintu. Njye Haruna ntabwo ndi igisambo. Dore njye nirebera Oya. igiciro Oya. cy'intebe. Nta n'ijambo bafite. Ni gute nyuma usigara ugasanga ubushakashatsi bwose umaze? Njye nta nubwo nari nzi ko kanarimo. Yego nibyo, ubu ufite icyaka, ntabwo uri amazi, siri muze mureba. Ariko aya mazi, njyewe nari narumvishe ko nzanywa amazi ntaruhamye, yari yanambiriye aya mazi rwose pe. Mbe nari ndimo ndareba igiciro cy'iyi ntebe. We ushenze cyasama rero. Ese mwana, Jumva shyira hasi. Ese mwana, ubaye iki mwana? Njyewe kwanza none n'amazi ntayibonye, kuko niyo yaba n'amaganga ntayo ntabwo mubwiza ukuri. Ese mwana, njyewe rwose kandi akubwiza ukuri. Niyo yaba ari amarongano y'amateke y'amanyanga, ntayo naguha. Ubu se nari ndimo ndareba igiciro. Rekuza so. Nari ndimo ndareba igiciro. Wambabarira wowe ugataha. Ariko man, no. Ni icyaka, ntiwashyize icyaka. Se man, ubu se ko utumye nataninywera amazi? Ntabwo niyo yaba ari amaganga y'inka, ntayo naguha, soko n'utahe. Ariko man, njijije ubusa. Njyewe nari ndimo ndareba igiciro cyaka gatebe, urumva? Ndimo ndareba igiciro hano, ndeba n'ukuntu ari umweru zidasa, narebaga igiciro. Erega ushaka no kuyijyana hano, nayo ntashinzwe kuyibye, shyira hano utahe. Ntabwo ari ibyo nakubwira. Yatahe. Ariko asimana utanambwira, ariko ujye kuki hasi nyoko. Ariko nubwo ubifashe nabi, njyewe Taha. Ariko man, njye nireberaga igiciro, ntabwo Nakubwiye ngo ndebe mbone urenga hariya. Ntabwo nzi ko agacuma kariho pe. Ye. Ariko urandenganyije man. Taha, ariko wagiye. Aha, nyamara unjirije ubusa nyine. Sha, amabere yanjye naragwira koko, sigenda kwiranguza kadogo kadogo kumba. Karame, karame rwose. Gicu cya icara. Reba hano, reba hano, maze urebe sureba. Rwose. Buretse uyu mukuzi urakorana n'abantu benshi, utirikana so nyokobuja, urukanisha sobuja. Igihe nahereye guhamagara bagiye hehe? Rwose twagize ibibazo. Ibibazo biri hano, nafushije aha, nafushije. Hariya ruguru kwa Sanda, wa muturanyi wawe, inka ye yari yavunitse, yaguye mu mwobo, araduhamagara nk'abasore ngo tujye kumufasha tuyikuremo. Rwose mbabarira pe. Umva nkubwire rero ikintu kimwe nakubwira. Kabone n'ibyo ahangaha ntabwo wemerewe kubona, ntabwo uburenganzira. Kabone niyo wambwira ngo inka y'umuturanyi iguye muri toilette, iguyemo birarangiye, nongera kuva hano. Rwose mbabarira, ntabwo nzongera pe, ntabwo nzongera ni ukuri. Umushenzi aze hano agashyira kanjye kureba ngo ibiciro by'intebe aha kamazemo nayo wangaswe wagiye. Ninde ubwo? Uramaza ngo ninde? Iyo umuhari mba nagutumye amazi yashakaga, none wagiye uva mu bwere. Guhera kuri mucikopa yawe wazanye hano, ukageza ku gasatsi kawe kakungukiye hano, urundi hari hano. Rwose mbabarira, ntabwo nzongera. Mbabarira rwose, ntabwo nzongera kuva hano mu rugo pe. Ndakwinginze, mbabarira, ntabwo nzongera. Aho uranyirukana koko, ndataha guteze. Ahangaha dutera inshinge. Ya rwose. Ahangaha oya, ahangaha ujya ubona nta binini wigeze ubona niga ubudogiteri se? Oya. Bize kuvuga ngo ko ndi umuforomo se? Oya. Muri make se ndi umuganga? Oya. Ndi umuganga wa gihanga se? Oya. Uratera imbabazi, shyira mu bwonko bwawe, eh? Kuko ndajya mu majyaruguru biciye mu zihe nzira? Nushaka uri no kujya mu burengerazuba bw'amajyepfo y'Amanyamerika, ahangaha ntabwo nkwiye kuhagera. Rwose pe, basi mbabarira, mbabarira, ntabwo nzongera, ntabwo Umva nkubwire. nzongera. Gusa koko umugore koko wumva koko tuzabaho dute? Umva, nushaka kuyobora, ushaka kuba wajya no gutenda n'ibiti, ntabwo byiza. Ariko nkubwire, icya mbere, si nyaguhaye akazi. Utegeze nyokubuza naje. Nyokubuja akimara kuhagera, ubwo uti: "Boss yanyirukanye." Ntabwo ni boss wawe. Ese ko ariwe wampaye akazi ko kuragira ngo Okay, abikore? Tubireke. Yego. Kera bajyaga baca umugani mu Gifaransa ngo: "Je vous demande la permission d'aller à la toilette." Uri kumva? Oya, ntabwo Igifaransa cyumva. Ikintu bishatse kuvuga: je vous demande, nimba utazi boss, à la toilette. À la toilette, je vous demande pas à la toilette. Wazajya gukura inka muri nuza. Ndavuze ngo nubwo yaba yavuye muri toilette, ushobora kugenda nabwo uburenganzira waba ufite mbere, ugende uba uri gupakira utuntu twawe. Oya boss. Ah. Mbabarira, mbabarira. Ushenzi kuba. Ubuse koko urabona Tabura. urabona ko Tabura. Ubuse wacu urabona umugore naje guhahira umugati kuko azaba ahari. Nushaka kubaza no kumuhera amateke, si usanga aho ngaho. Oya boss, mbabarira. Ubuse koko urabona niba utari mu majyaruguru gute koko? Kandi nakubwiye kuva kera. Gupagasa koko, amafaranga yo gutera yo kujya guteza urugo imbere ko. Guteza iki? Urugo imbere koko, boss. Rwanjye? Rwanjye pe, nanjye mfite. Rwa bene wacu? Ndakwinginze rwose, mbabara, ntabwo bizongera, ntabwo nzongera kujya kwa uriya mugabo kumufasha. Igihe ubwenge kubujasha, bye.